Mu by'ukuri ntabwo nari nagiye hariya mu rwego rwo kuvuga ngo wenda ngiye guca inyuma umukunzi wanjye, oya. Ngewe uriya mutipe yarampamagaye pe, aranamatiriza, aramatiriza, nanjye nkomeza kumatiriza amubwira ngo ntabwo ngewe nshobora kuza, ariko birangira nemeye. Ndavuga ke avuga ngo ngewe nkomeze nderege umuntu cyangwa akomeze yizere ko wenda tuzakundana kandi bitazigera bivamo, ahubwo afazari icyiza nafata icyemezo nkagenda nkamureba, nkamuhakana, nkamubwiza ukuri, nkamubwira ko bitashoboka. Nayo mpamvu namubwiye ni uze kuza muri karitsiye ntuyemo Igikondo. Niko kuza rero Igikondo hariya mwadusanze, nubwo mbizi neza ko yari yabatumiye ngo muze pe, sibyo? Ariko njye ntabwo nari mfite n'igitekerezo cy'uko mwanaza, sibyo? Byaranambabaje, wenda sinzi nimba abantu barabibonye ko Yego, abantu byambabaje. benshi barabibonye. Ariko mu by'ukuri byarananunguye nanone kubona Alexandre ahari, sibyo? Nawe aje akahagera, ntabwo nari nabimubwiye. Erega buriya ukeneye guca umukunzi wawe inyuma pe, wagenda ahantu kure atari buvumbure cyangwa atari bumenye, sibyo? Ariko niba namubwiye ati wenda ngwino uze muri karitsiye ntuye muri ko, ntacyo nishinjaga. Navugaga ko ngiye kugenda mubwire nti ndakwiyamye, ndagusabye. Ikintu cya mbere namubwira rwose mumbabarire. Kandi na Alexandre wenda naramuhamagaye, ndamwinginga, ndamubwira: "Chéri, ndakwinginze, nkeneye tuganire." Ampa umwanya, ampa time ye, musaba imbabazi. Nayo mpamvu wenda ndi n'imbere yanyu cyangwa n'imbere ye indi nshuro mubwira ngo: "Chéri, mbabarira." Nyine nari nakazanye kugira ngo nshimishe uriya mutipe. Ngaho rero umushimisha ute se utamukunda? Chéri, wabanje ukanyumva? Ariko chéri, wazajya ureka kwirukira ku mwanzuro ako kanya, ni uko aba atari sawa. Chéri, ntabwo nyine ukabije kuri défaut ufite, nta nubwo ari na nyinshi, urumva nta n'ibirenze kandi ni umukunzi mfite. Ugize ubwoba se? Oya. Ese ubundi ni ubwa mbere yagusabye zifite? Oya, akazikura. Chéri, yanga lipstick, wagiye ureka nkibera umukobwa. Nyine kuzisigaho nta Iyi niyo ya défaut ya mbere wubwiye, urumva aka kantu. Ntabwo none se ntiwaje se wazisize? Sawa, Ariko haguruka njye ngobere, haguruka mvuze ngobere, kunsoma. haguruka Duhagaze. ngobere. Chéri, nari nkumbuye no Duhagaze. kuguhobera duhagaze nyine se, turahobera twicaye. Ndabona ahantu njye. Ahantu mugera. Wahagurutse ko Yaharuguru. ukicaye. Chéri, basi wakurira mu ntebe. Ubundi ni hahandi. Reka ntangire mbahe ikaze mu kiganiro nk'uko bisanzwe, ntangira mbasuhuza, nshimira buri wese udukurikirana, nshimira aho uherereye hose mu ntara zitandukanye, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, abari mu bihugu bitandukanye, abari mu nce z'umujyi wa Kigali cyangwa se mu gihugu muri rusange. Mbanje kubasuhuza, nshimira buri wese udukurikirana, ukunda ibiganiro dukora. Imbere ya kamera zacu hari abacouple murayizi, imaze igihe igaragara, ariko yari imaze igihe tutayifite, basaga nk'aho bitameze neza hagati yabo, ariko ku bw'amahirwe biri gusa n'ibikemuka. Yitwa Alexandre, ni umusore mwiza. Ndagira ngo cameraman afashe ewana ewana, cameraman zoominga abantu uhere hejuru rwose. Alexandre yambaye neza cyane, yambaye umupira w'umweru, yambaye n'ipantaro, yambaye ino nkweto, ariko uyitindeho, yambaye inkweto ni timba, ariko wasaga ifite n'irindi zina. Muri make arasa neza ku gasaha ke keza, ku ishaneti iryoshye. Hanyuma impande ye hari urubavu rwe, umukobwa nawe mwiza utoroshye, yaba ameze uti? I'm fine. Meze neza. Yego. Yego. Alexandre, tuguhaye ikaze. Murakoze. Mumeze mutese? Tumeze neza. Duherukana mu kiganiro cy'ubushize. Umunyamakuru yaso. Duherukana mu kiganiro cy'ubushize ino couple cyangwa batameranye neza, Diana ariko afashwe hagati yo kuba yarasohokanye na Souvenir, umusore wamukunze kugeza ku rugero rutangaje. Kuri uyu munsi twifuje kubasura kugira ngo tumenye neza nyuma byarangiye bite, ese bariyunze? Duherukana Diana ari kutubwira uburyo bameranye, ariko ko bitaragenda neza. Niyo mpamvu twahisemo kubashaka kugira ngo batubwire neza hagati yabo bameranye bate, umubano wabo warakomeje cyangwa byaranze. Niyo mpamvu tugiye kuganira kugira ngo badusobanurire kuri buri kimwe ku buzima bwabo, cyane ko Diane yatwibwiriye ko bari hafi kwambikana impeta, ariko muri ibyo hajemo agatotsi, ariko kararangiye. Reka tubabaze neza uko byagenze ndetse. N'ikiri imbere cyangwa se n'icyo bari kuduteganyiriza. Alexander, ndagira ngo wenda nk'umugabo ngo uhereho nkubaza: wa munsi nyuma waraje byagenda neza, Diane uramukubita, Diane nawe akubita Souvenir, nyuma byaje kugenda gute? Mwiyunze gute cyangwa ntabwo biragenda neza? Nyine byaje kunsaba imbabazi, ambwira nyine ko uriya muhungu nyine ko ngo yari agiye kumukatira ngo kugira ngo amuveho, ariko nanjye ibyabaye ntiyari kundenganya. Gusa yansabye imbabazi, aransobanurira uko bimeze, ariko nyine agomba no kuzisaba n'abantu bamubonyeho na Musanze. Dia, wowe urabivugaho iki rero? Umusore aragira ati: "Wansabye imbabazi, ariko nyine ugomba no kubikorera aho wabikoreye n'ubundi bya mbere." Yeah, nibyo nyine, murakoze pe. Ibyo avuga ni ukuri. Mu by'ukuri ntabwo nari nagiye hariya mu rwego rwo kuvuga ngo wenda ngiye gucunga umukunzi wanjye, oya. Ngewe uriya mutipe yarampamagaye pe, aranamatiriza, aramatiriza, nanjye nkomeza kumatiriza, amubwira ngo ntabwo ngewe nshobora kuza, ariko birangira nemeye. Ndavuga ke avuga ngo ngewe nkomeze nderege umuntu cyangwa akomeze yizere ko wenda tuzakundana kandi bitazigera bivamo, ahubwo afazari icyiza nafata icyemezo nkagenda nkamureba, nkamuhakana nyine, nkamubwiza ukuri, nkamubwira ko bitashoboka. Nayo mpamvu namubwiye ni uze kuza muri karitsiye ntuyemo Igikondo. Niko kuza rero Igikondo hariya mwadusanze, nubwo mbizi neza ko yari yabatumiye ngo muze pe, sibyo? Ariko njye ntabwo nari mfite n'igitekerezo cy'uko mwanaza, sibyo? Byaranambabaje, wenda sinzi nimba abantu barabibonye ko Yego, abantu byambabaje. benshi barabibonye. Ariko mu by'ukuri byarananunguye nanone kubona Alexandre ahari, sibyo? Nawe aje akahagera, ntabwo nari nabimubwiye. Erega buriya ukeneye guca umukunzi wawe inyuma pe, wagenda ahantu kure atari buvumbure cyangwa atari bumenye, sibyo? Ariko niba namubwiye ati wenda ngwino uze muri karitsiye ntuyemo, nuko ntacyo nishinjaga. Navugaga ko ngiye kugenda mubwire nti: "Ndakwiyamye, ndagusabye, singukunda, sinanagukeneye, genda mvira mu buzima," sibyo? Wenda turi n'inyuma ya kamera na biriya byose njya mbona ibiganiro ajya akora, agenda abwira abantu ngo ngiyo ngo tutari kuri kamera ngo tuba tuganira neza, ni ukuri arababeshya, sibyo? Na biriya yavugaga ngo amakoko, ngo ibiki n'ibiki n'ibiki n'ibiki, byose ni ibinyoma, Wavuze ko sibyo? ko yabeshyaga, twarabibonye. Rero gusa ikintu nababwira buri muntu wese unkunda cyangwa ukunda kudukurikira, wenda ibiganiro tujya dukora, ikintu cya mbere namubwira rwose mumbabarire. Kandi na Alexandre wenda naramuhamagaye, ndamwinginga, ndamubwira: "Chéri, ndakwinginze, nkeneye tuganire." Ampa umwanya, ampa time ye, musaba imbabazi. Nayo mpamvu wenda ndi n'imbere yanyu cyangwa n'imbere ye indi nshuro mubwira ngo: "Chéri, mbabarira." Tumubwire rero. Ndakwinginze chéri, mbabarira. Kandi urabizi twabiganiriyeho, sibyo? Niyo mpamvu nyine nkubwira ngo mbabarira, kandi umbabarire wenda bitewe n'uko unzi cyangwa igihe tumaranye, sibyo? Narakubabarira. Murakoze. Kutishimye se kandi bakubabariye ari Yose uri guseka cyangwa uri Rega ndarwaye, ni ukuri ndarwaye pe. N'ubu ngubu nashishira ari wamatirije, ndwaye mu muhogo, niyo mpamvu muri kubona gutya nari kuvugana cyane. Ntacyo. Yego. Ntacyo wenda byo Gusa nta nyine kibazo. Chéri, ndishimye kandi ndagukunda cyane. Yeah, subizi se kundeba uko nguko? Dia, ukuntu useka birasekeje. Uzi ko useka umuntu akagira ngo ntabwo uri guseka ubisha Yezu. Alexander, iyo uri kureba Diane ukuntu bayikora imbere yawe, Yego. ubibona Mana. gute? Mbona gashimishije. Agaki chéri, agaki chéri, ndi gatoya. Kashusho a. Wenda ku bw'amahirwe mwariyunze, yaranakubabariye, ariko ibyo ni byiza. None Diane, ndagira ngo nkubaze kuba yarakubabariye, kuko biri kose bishobora kongera Souvenir hagati yawe nawe, bizagenda bite kugira ngo nyine hagati yawe na Souvenir ntihagire ujya ukwawe, ukomeze ubuzima bwawe na chéri wawe, Souvenir akuveho? Uri kubona bizagenda bite kugira ngo mutandukane, umwikureho burundu? Ni ukuri kw'Imana pe, uriya mutipe ntabwo ajya yumva, sibyo? Buri munsi ndabimubwira, n'igihe amamagara ndi kumwe na chéri pe, nawe yanabibabwira, sibyo? Amuga ati: "Se wamuja njye singukunda, wambabare, wampaye amahoro." Ako umwana w'umuhungu yanze kunyumva, nagashaka kumva, yafunze umutwe. Mbese nafunga umutwe nanjye nkawufunga, amaherezo azaba yahe? Nanjye ntibaza amaherezo, bikanancanga. Mbese jyewe pe, nk'uko nakoze ikiganiro ejo bundi mbibabwira ngo. Wenda turi hafi kwambikana impeta, cyangwa turabipanga, cyangwa dutegura kubana, sibyo? Ariko pe, mu by'ukuri mbabwije ukuri, umuntu wese ukunda kudukurikira cyangwa gukurikira ibiganiro byacu, ni ukuri pe, ntabwo Souvenir mukunda, kandi nawe arabizi, kandi ntabwo namubeshya ngo ndamukunda. Namukunda sina nubwo nzigera namukunda pe. Bivuge ngo akure y'amaso noneho. Nakure y'amaso, ni ibyo finale. avuga byibagirwe, agende ashaka abandi bakobwa. Mane hano hanze hari abakobwa benshi. Kubera iki se yakumva ko ari njyewe kampara? Oya. None Nanjye mfite uwo nkunda, nabyakira, nareke kuza kunteranya n'umuntu nkunda, sibyo? Kandi tumaranye igihe pe, nambabarira mu mahoro, sibyo? Icyo gihe namusaba. Alexandre, wenda ndagira ngo nawe ugire ikintu uvuga. Ni ikihe kintu wabonye kuri Diane? Burya iyo uri umukobwa ukarwanirwa n'abasore babiri, ni uko hari icyo uburusha abandi, cyangwa ni uko uwo mukobwa hari icyo uba waramubonyemo kiruta icy'abandi. Kuba Souvenir yaravuze ati "Sinzamureka", nawe uti "Sinzamureka", wenda tukaba tutaramenya amaherezo ya Souvenir, nimba yaraje kubivaho cyangwa nimba yaremeye gutsindwa. Kuri wowe ni iki kintu gitangaje ubona kuri Diane gituma kuri iyi saha ukiri nyine waranze kumurekura, waranze kurekura? Ni ikihe kintu mubona ko nyine umukundira, nk'ibintu nka bibiri nyine wamukundiye bituma uvuga ati "Umusore wese waza ntabwo natuma ajyana Diane cyangwa se antwara umukunzi"? Icya mbere mukundira ni uko ari mwiza. Icya kabiri kandi ni uko arwana ishyaka ku rukundo rw'umuntu akunda. Wabonye ukuntu asara? Sara nawe. Ariko kuvuga ngo tumurwanira, ntabwo uriya mutipe, ntabwo twamurwaniraga, kuko Diane ntabwo yigeze avuga ko amukunda. Iyo mbimenya ko amukunda koko, nkaba nzi ko wenda ahari ari kudutendeka turi babiri, njyewe nari guharira uriya mutipe, kuko njye ntabwo nkunda umukobwa utaguma hamwe, ujarajara. Ni uko njye nari nzi ko atamukunda, ariko umuhungu ari we umukunda. Bivuze ngo icyo umukundira ni uko ari umukobwa mwiza kandi akaba aharanira urukundo rwanyu. Muri make ararusigasira. Icyo nabonye cyo, Diane cyakora agaragaza amarangamutima ye cyane, ku buryo niyo turi gukorana ikiganiro ariko kukuvugaho, Dia, ikiniga kiraza. Ingo nyine. Ndamukunda, uzi ukuntu bari kuvuga. Erega buriya reka nkubwire basi, niba ufite amahirwe yo kubwira umuntu ko umukunda mu gihe mugifite ubuzima nyine, bimubwire. Ese why not tutabimubwire? Ese kubera icyo utinya abantu ngo oya, ntabwo mutendeka rwose, nta n'undi mutipe wenda afite ku ruhande ngo ndamubwira ngo ni wowe nkunda. Oya, nkunda Alexandre nyine, mukunda ari umwe. Niyo mpamvu isaha n'isaha nyine mba ngomba kurwanira urukundo rwanjye nawe, kubera ko mukunda. Alexandre, dufite amakuru y'uko isaha Souvenir yahaye Diane ko wayimwambuye. Wayimwamburiye iki? Tuwayisu? Twarayimenye. Mwagize mute? Narayimenye mwese ko nayimwambura, nari kuyigira, nari kuyambara se? Nese wayimwamburiye iki? Warafushye uravuga uti iyi saha, ubundi baguha isaha Mwese gute? Niba yarambwira ko atamukunda, gutamuha impano agahora yambaye, ayigendana ahantu hose, kandi ari iyo umuntu adakunda? Ariko nawe ugira ifuhe ryiza, wahise ufuha uhita umugurira iyo. Ufuha neza rwose, warafushye uti gute umusore? Wagiye umbabara ko Yanahenze kurusha iriya. Iriya ngo yayiguze angahe, Dia? Harya ubushize watubwiye ko ya saha yayiguze angahe? Mba ngara amadolari 200. Ariko irasa asandira utageze ntanagereranya. Mukajya guhura wambaye impano Ako yaguhaye. Chéri, nawe nuko uzajya ukabya. Ntabwo twagiye guhura nambaye impano ya mpano. Dia, wayambaye nk'inshuro nk'ebyiri mu Yambaye. kiganiro yambaye. Nanjye ndabyibuka. Inshuro ebyiri, imwe, oya, ni inshuro imwe, ni inshuro imwe. Mwumvire. Chéri, urimo kubeshya. Tujye kuri YouTube se tubyereke. Tugende tubirebe. Icyo nzi ni uko hari hashize Inshuro nk'iminsi imwe. bayikwambitse, ukambaye Yego. wishimye. Nari nishimye nyine, nari nakazanye kugira ngo nshimishe uriya mutipe. Ngaho rero, umushimisha ute se utamukunda? Chéri, wabanje ukanyumva. Ariko chéri, wazajya ureka kwirukira ku mwanzuro ako kanya, ni uko aba atari sawa. Impamvu nayambaye pe, sibyo? Erega buriya reka nkubwire, Sandrine, niyo watera umuntu indobo cyangwa ukamwanga cyangwa ukamwereka ko umwanze, sibyo? Basi jya wirinda kumukomeretsa cyane. Hakuma uzi umutipe nk'uriya w'umusazi umeze nka sitoka ku muntu? Ibaze noneho agiye akimanura kuri etaje ngo ni uko ngo namuteye indobo. Chéri, wagiye ureka kuko ni ukuri. Gusa icyo namubwira cyo, ntabwo mukunda pe, nambabarira namena amahoro kandi ananyumve, ni ukuri. Nayambaye, ntabwo nigeze nyambara mu rundi rwego rwo kumushimisha ukundi kundi cyangwa mu rwego rwo kumwereka ko njyewe mukunze. Ni irihe? Nayambaye kugira ngo wenda abone ko ntayitesheje agaciro, sibyo? Nari nzi ko wenda nimukatira inshuro ya kabiri cyangwa iya gatatu azabyumva akamvaho akandeka, sibyo? Ariko jama ntabwo. Ukibwira Souvenir ko isaha yawe yaguhaye yamenetse cyangwa mwayimennye, yabyakiriye gute? Cyangwa ntabwo abizi? Cya nta nibyo nigeze namubwira, kubera ko mu gihe nagiye kubimubwiriramo nibwo nicyo gihe yatangiye kuzana, nibwo yabazanye ngo itangazamakuru, ngo ibiki n'ibiki, mpita numva nta n'ikintu nakora, kuko buriya hariya byarambabaje. Uzi fagitire nahishyuye kandi nta konsomye? Ni irihe tandukaniro ubona hagati ya Souvenir na Alexandre? Kuko burya iyo umusore agukunda ugahatiriza uti singushaka, nuko hari icyo wa wundi aba amurusha. Ubona ari ikihe kintu Alexandre arusha Souvenir? Okay, first of all, ikintu cya mbere navuga, Alexandre nyine buriya iyo ukunda n'umuntu ngo inshuro nyinshi ntumubonaho défaut pe, sibyo? Ariko si uko ntazo agira. Ufite défaut? Aho none se ni intungane? Afite izihe défaut? Chérie, ntabwo ndi buzivugire kuri kamera sha, turazivuga Urazivugira inyuma ya twagiye inyuma ya kamera. Ngambwira akantu ubona Oya, arusha Souvenir. Just chérie, ntubirakariremo. Wowe ntuzigira? Ndazigira nyine. None se hari umuntu uri perfect ku bintu byose? Chérie, ntabwo nyine ukabije kuri défaut ufite, nta nubwo ari na nyinshi. Urumva nta n'ibirenze kandi. Ziri inyuma cyangwa ziri imbere ku mutima? Shaho ya mani, cyakoze nyine hari ukuntu unyuzemo n'akantu kugira ngo nyine mwishime, wenda museke, ubona abantu nta kamurari bafite, urumva? Uri kubona? Ariko reba ubu se uyu, urabona umugabo wanjye afite morale? Wapi, ukuntu Mushyushya, nta yifashe. kuntu se wamushyushya akagira Kugira ngo ngere muri ni ukuvuga ngo mfite défaut? Kugira ngo uhite uvuga nyine. Ariko ukuntu ahise akureba, wa mugani ahise Igo agira nyine agire morale itavuga, ariko n'ubona umuntu nyine ukabona amana yakonje yewe. Kandi ukunda kwisekera. Ngo sha, nkunda guseka n'ukuri, nubwo ndwaye umuhogo nshobora no gupfa. Chérie, ibaze mpfuye ariko. Wishwe Ntabwo n'umuhogo. mbizi. Ego sha. Ngo ntabwo mbizi. Umuhogo ni ahantu hawe, urumva? Gusa ikintu cyane nakubwira, Savonire atandukanye na Alexandre. Yego pe, Alexandre ashobora kukurakara ako kanya agahita afata ibyemezo, kandi ibyemezo bikakaye. Ariko nanone ni umusore ushyira mu gaciro kandi akumva umuntu bakundana pe, akaba yanaguha n'agaciro nk'umuntu mbese afata nk'uwe w'ejo hazaza, sibyo? Ariko nuza uriya mutipe nawe arahatiriza kandi akanahatiriza ku bintu man bidashoboka, nawe abibona ko bidashoboka, sibyo pe? Ni ukuri, niyo ntaba ntafite umukunzi ntabwo nateretana na Savonire. Si uko ari umusore mubi, sibyo? Si uko hari icyo munenze, ariko ntabwo amaraso Ntabwo yanjye amaraso yanyu n'aye yahuye. bikorana ngo mu kuba twajya mu rukundo ngo duteretane. Ibyo bibaho, Oya. birumvikana. Ntabwo bikunda, nta nubwo byakunda, ntibizanigera. Rero nareba izindi nzira acamo andeke pe. Dia, ubu rero umukunzi wawe muri kumwe ubu, mwasubiye mu rukundo? Nk'ubwo bimaze igihe twarusubiyemo. Ibyo gushwana byararangiye, mwakomereje hahandi. Dia, umva rata Dia, gira nyine akantu dukorera kugira ngo twereke ko mwasubiranye. Atari ukunsomera. Umukunzi mfite. Ugize ubwoba se? Oya. Mbese ubundi ni ubwa mbere yagusabye se? Oya, akazikura. Chérie yanga lipstick, wagiye ureka nkibera umukobwa. Ku itama bawe. Kuzisigaho nta Iyi niyo défaut ya mbere wubwiye, urumva? Oya. Aka kantu. Ntabwo none se ntiwaje se wazisize? Sawa, Ariko haguruka njye ngo hobere, haguruka mvuze ngo hobere, kunsoma. haguruka ngo Duhagaze. hobere. Chérie, nari nkumbuye no Duhagaze. kuguhobera. Duhagaze nyine se, turahobera twicaye? Ndabona ahantu njye. Ahantu mugera Ya, we. wahagurutse ko Ya, haruguru. wicaye. Chérie, basi wakurira mu ntebe. Sha, ubundi ni hahandi amusomye. Sansomye mu mutwe ubireba. Asanze ni iki? Reka tubizane. Mubaze, mubaze, mumbarize. Asanzemo souvenir. Nk'umutwe. Usanzemo nde? Chérie, usanzemo nde mu mutwe wanjye?